Umuryango mukuru wa Black TV, reka nongere mbasuhuze cyane, mbifuriza ishya n'ihirwe mu byo muri gukora byose. Abayisilamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nizere ko mumeze neza mwese. Umwaka mushya muhire. Turi gusoza umwaka, tugeze mu matariki hafi 7. Ni ukuvuga ngo urumva ko Imana ikomeje kudufasha tugasoza umwaka turi bazima, byaba ari ibyo kwishimira. Muri aka kanya rero, ejo ku itariki ya 6 nibwo umugabo bita DJ Khaled yakoze isabukuru y'umugore we bita Nicole. Kuri ayo mashusho muri kubona ni isabukuru y'umugore we yari yamukoreye y'imyaka 48. Bakaba bafitanye abana babiri kugera kuri uyu munsi. Hanyuma DJ Khaled yari yacumiye ibyamamare bitandukanye. Mubonye uwo bita Young Jeezy, murabona uwo bita Quavo ndetse na Offset n'abandi benshi bagiye batandukanye. Ni isabukuru yari yitabiriwe n'ibyamamare byinshi cyane bigiye bitandukanye. DJ Khaled mukaba mumuzi ko ari umuntu w'umugabo uhuza abantu benshi mu ngeri nyinshi zitandukanye. Murabona abo bita ba Carter Vibes bo muri Jamaica n'abandi basitari bo muri fashionist. Uwo nguwo ni umugabo wo muri Louis Vuitton uvuyeho mubonye. Rero DJ Khaled yanditse amagambo ku rukuta rwe rwa Instagram no kuri Facebook, yifuriza umugore we Nicole, amubwira ko ari we buzima bwe bwose. Urabona abana be babiri bafitanye. Ni umugore bamaranye igihe kitari gitoya cyane, akaba yaramwifurije isabukuru rwose, amushimira cyane, ndetse noneho amuha gift cyangwa amuha impano y'iyo shenete mureba ya diyama ndetse na gourmette by'agaciro cyane. Ishenete murayibona iyo ngiyo yamwambitse, ndetse n'iyo gourmette nayo murayibona, byose ni diyama, amushimira uburyo yamubaniye ndetse ko yamubereye imfura mu buzima bwe bwose, akaba avuga ko ibyo agezeho byose yaba atamufite atari kuba yarabigezeho. Rero ibyo byose ni ibintu bigaragaza urukundo ruri hagati ya DJ Khaled na Nicole, umugore we nyine w'isezerano, umugore bamaranye igihe kinini cyane. Kuvuga ngo rero n'abandi bose bareberaho, kuba ufite umukunzi wawe akagira isabukuru, kuyimufetera rwose ni ibintu bituma urukundo rukomeza gukomera, akaba ari byiza cyane. Namwe mufite abakunzi mwese, umuryango munini wa Black TV, mujye mugerageza abakunzi banyu mugire ibyo mubereka kugira ngo urukundo rwanyu rubasheho gukomera, kubera ko n'Imana iba yarabahuje. Ibyo byose rero ni iby'agaciro. Reka dukomeze n'izindi gahunda, ariko nizere ko wowe wakoze subscribe, wenda tugerageza kugira ngo tuku updating mu buryo bwose butandukanye. Ni byiza cyane, comments zanyu turazibona, like, mujye musharinga n'abandi bose kugira ngo babashe kujya batukurikirana gatanu kuri gatanu. Reka mbashimire rero cyane, hanyuma mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane, muhahe muronke mu byo muri gukora byose, muri ab'agaciro. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.